Nkeneye munsobanurire, nkeneye wowe, nkeneye munsobanurire mbere yuko Akose nakubwiye ngo mbere yuko mbwa Akose njyewe mwakose. Abantu. Akose, akose, akose. Jesus Christ of Nazareth. Niko mugi uri kujya aho ngaho, renga aho ngaho muri izo ntebe. Iki se kandi? Nta n'isoni. Mwese bimeze bite kandi? Oya, ubundi buryo reka nkubaze tuganire. Urwaye sida cyangwa ndi kurota? Ako se pe. Ndakubajije, nsubiza yego, oya. Ibisubizo ni bibiri: urwaye sida, ntuyirwaye? Urwaye sida, ndwaye sida, ndwaye sida. Man, windeba gutyo. Njye narakwinginze ngo tugire iki, tujye kwipimisha, tujye gupanga ku bana, none naravukanye sida. Wowe urangije urambwira ngo uranyizeye, ngo nta ndwara wankekaho. Nawe ndabireba kuko numvaga nshaka gutsindira umutima. Oya, wirira, wirira, nashaka Mugi, ni gute utinyuka ugatuma mbana nawe uzi ko urwaye sida? Kasongo. Ni ukubera iki? Wabimenye ute se ko ndwaye sida? Ahubwo nawe wagiye ugasanga warayirwaye. Mbona wewe. Songa. Ndwaye sida, ubimenye. Njye Bugingo uhagaze aha imbere yawe n'umugore wanjye Queen nkunda kandi tuzanasazana, ntabwo kunkundira. Mvaho! Ndwaye sida, ndwaye sida. Narakwinginze ngo tujye kwipimisha. Ibintu nkoreye. Ntabyo ngukoreye, wabyikoreye umunsi twajyaga kubana. Ariko cyakoze icyiza nuko nasanze njye ntayo mfite. Umva, guhera aka kanya. Ubundi umwijuto gafite n'uwiki ntigi. Urwaye sida, ndayirwaye. Niba utarayanduye, tandukana nanjye cyangwa ugumane nanjye. Hari impamvu kagenda gakokoka kabaye nk'intuza, nta n'isoni reka. Nuko ngaburira bike. Ntugaburira bike se? Nzajya nkugaburira iyo sida ibinondwe? Uzi ngo njye nishingiye ibyawe? Ariko namenye n'amakuru ko uteka ibyaha. Iyo Iyo mbitetse. nsimbuye uteka amavuta y'100. Umuntu urwaye agakoko agomba kurya ibye, nanjye nkarya ibyanjye. Mama, nangiye kuma nka koko kaja. Wamaze aho wari waragiye se, ntabwo waryaga? Yansanga nawe iyo nsi. Ukokorwa n'imizerero ugira yawe ya buri kanya, buri kanya. Ubu se ufashe Uwaza hano ngo ubu se mu kanya uwaza ngo akumbaza yakubona? Ufashe wowe mwanzuro uzi? Ayo, umwanzuro si ubwo wowe ntabwo. Utari dobatse ngo nuko utandukana nanjye we n'imitungo mfite. Yamaze. N'imitungo mfite. Tuzagabana, twarasezeranye, tuzagabana. Ntabwo nzongera, ntabwo na umva, pfa kuba basanze ntayo mfite. Njye ndi umwere rwose. Wenda bakubeshye. Bambeshya si iki? Ntabwo se banyeretse ibipimo? Nakwi, ntabwo wagenda gutyo, ntabwo watandukana nanjye. Iyo. Izina ry'Imana do. Turatandukana. Amaye. Turatandukana, tugabane. Okay, donc nta kibazo, nubwo byaba bimbabaje, dutandukane, ndabyumva. Ntabwo nakongera kubana nawe namenye gahunda zawe. Ariko ikibazo ufite ni kimwe: wowe ujya kubana nanjye ntiwigeze umaza ko ndwaye sida ngo mbiguhakanire. Warabyumvaga ari inkuru ku musozi ko ndwaye sida. Mbese ko numvaga ari amagambo y'abantu, njyewe nari nzi yuko uko ari ukuri rwose. Mbese njya gutambwisha ukuri nk'umuntu w'umugore tugiye kubana. Ariko wowe ikibazo mfite ni kimwe: njye kubana nawe wigeze umbaza ko ndwaye sida ndaguhakanira? Warabyumvaga ari inkuru ku musozi. Mbese warindiraga ngo nkubaze ngenzi ibiri mu mubiri wawe? None Kuko n'ibiri inyuma ari byo mbona, ibiri mu mutima wawe ndabizi. None njye nari kuza no kubwira ngo ndwaye sida tugiteretana se? Kubera iki utabimbwira? Nabonye ko unyizeye, ndavuga ni reka pivere tubane. None kuki utumvishe ko nkwizera se, ngo hanyuma umbwire ngo ndwaye sida, wumve yuko nanabyizera nka? None we ko wabyumvaga inkuru ku musozi, abantu bavuga ko ndwaye sida, kuki utankatiye? Mbese abantu ntabwo bagenda bacuranga n'umuntu nta N'ibyo rero niba bifate nk'aho ari iby'abantu, ndayirwaye, ariko ihangane. Ubu se ko Ntabwo utayanduye? nakongera kubana nawe ntabwo nayanduye. Ibuye ryagaragaye ntiribarikisha isi. Nese sida yanjye irandura? Urashaka Reba imyaka tubanye, sida yanjye irandura? Sida yanjye ni ubwoko. Bwoko, ubwoko se? Sida yawe iwanyu mufite sida yanyu? Noneho Niho wabonye umuntu arwara sida akabana n'umuntu hafi imyaka 6 atararwara sida? Iyanjye ni Ibyo rero ubwoko. ntabwo mbishaka. Gusa ngo ukabyara. Sha, aho kugira mbane n'umugabo urwaye sida, nabana n'ihene. Ah, ubwo nawe ngaravuze rero. Nta n'isoni. Si umugore mwuka abyara mwe. Nanjye aho kugira ngo nzongere mbane nawe, nabana n'igiheri, mugani uriya mukobwa. Si uri ko uhagaze hano, bimeze bite? Hari bimeze bite? Bimeze neza. Shasha, warekeye ko noneho ibyanjye by'isosi yari yaguyemo inshishi. Ibiki se kandi? Buri uzi ko nabanaga na Bugingo ntazi ko arwaye sida. Arararara, ubu se ntabwo wari uzi? Numvaga abantu bagenda babivuga babivuga, njye nkabigira mu cya bindi by'amagambo byo kugira bice inkunga z'abantu. Reka reka, ni njyewe wagiye ku isi mbese urumva, ni njyewe wagiye utanga inkuru ahantu hose ko arwaye sida kugira ngo nawe ubimenye. None se Tayi, ngira inama. Twagiye kwipimisha basanga arayirwaye, njye ntayo mfite. None nakomeza nkabana nawe n'ubundi ko igihe cyose tumaranye atageze ayinyanduza, namureka noneho ko ibihe byagaragaye reba ritakesha isuka. Ngaho ngira inama nawe nk'umuntu. Aha, vayo mwirongorere rero. Ugira iki? Mwirongorere. Ubwo se urarebye ukabona iyo niyo nama nguhamagaje ngo ungire? N'ubundi mbere hose rwose naragukundaga, nubwo narwaye umutezi ukangeza mu mbasa ahantu hose, urumva, ariko narawukize. Ako wari umereye nabi gusa, njye narawukize pe, nta kibazo mfite pe. Uzi ko abantu koko buri wese akurura yishyira ngo nze ugire ute? Mwirongorere. Ariko se none Tayi, wowe ndakubwiye ngo ngira inama, uhita ungira inama yo kuba nabana nawe mu ruhe rwego? Ubwo mubigenze bite? Ahubwo se ubwo ukumva Bugingo atahita abona yuko twari inshoreke? Ahubwo erega ibintu ntabwo ari pafu pafu, ni ukubanza umuntu akabitera. Reka, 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 ntugire ikibazo, nta kibazo na kimwe yagira. Ikibazo se kiki? Ahubwo nawe urashaka ngo untere iyo mitezi yawe numvishe ngo yakugejeje. Njye ndi mutaraga, nawe ukoraho rikaka, urumva? Mutaraga kandi wari wararwaye imitezi? Yarakize kera. Niba yarakize, ariko bura ahahoze ibijumba ntihabura imerezi, bura ntabwo waburamo indi mitezi wenda kubona. Ariko se. Tayiga, nta rindi jambo urarenzaho, vuba nkubone wasohotse, kuko nawe nta bitekerezo. Nyamara twabyoroshye. Woroshye ibiki? Sohoka. Ubugingo rwose ni imbwa, ni imbwa rwose, ni imbwa. Subirayo. Mbere y'uko mbimbwa habanje iki? Kasongo, yeah. Mbere y'uko mbimbwa, wowe n'umudamu wanjye habanje iki? Oh, yeah. Urajya kwigaruka ahangaha. Kasongo. Mbere y'uko mbimbwa, niba ari Tayiga, niba ari umuterugu, habanje iki? Nkeneye munsobanurire, nkeneye wowe, nkeneye munsobanurire mbere y'uko Akose nakubwiye ngo mbere y'uko mbimbwa Akose njyewe mwagutse. Habanje Akose, iki? akose, akose. Mbere y'uko mbimbwa habanje iki kwinwa? Gusa ubundi wowe ufite ikihe kibazo? Uransobanurira. Nta kintu twigeze Ubundi ibyanjye nawe tuvuga. byarangiye. Nta kintu twigeze Urukumbazi. tuvuga. Ariko Bugingo n'imbwa mbi, nge mwagira mute? Mwagira iki? Tayiga, niba uri umuterugu, niba ari Tayiga, mwagira mute? Kwini, uransobanurira cyangwa ni Tayiga uri bunsobanurire? Ndarengana rwose, ndarengana pe. Ndaguhata iki paka muri uru rupangu? N'ubundi ndakwirukanye iwanyu. Ndaguhata iki? Na polisi niza kunshaka, n'ubundi barabizi ko nihebye, ntabwo bari bumfatishe. Uzi ubundi njyewe ibintu nkora, ngize akazi nkora, iki kidamu cy'iwanyu ntikizi ibyo mazemo Ubundi iminsi. wowe iki? Ariko usiga mfite ibintu by'amarira byo kunyuzamo ngaho ndeba. Ntumbere isesemi. Wowe ikibundi ni nacyo ndibubaze wowe. Aho Nanakureba. se umubaza? Yewe wandetse. Akoze bitubanje no kumurwanira, uzi ko ntanabafata. Murekure wadufata. Njyewe wandetse, wandetse. Murekure. Mureke se Wandetse. wabarizaga icyo umugore. Kandi ndaguterura akagabo we. Ndaguterura. Iwanjye. Ndaguterura. Iwanjye yaraba iwanjye. Ndaguterura, reka nkwereke sha, reka nkwereke. Garuka hano iwanjye. Oya, reka nkwereke, reka nkwereke sha. Wigendere Kwini, nawe naguca kuki udakina. Urukwirwa, ariko ubundi uzi ufite amarere, ubundi we. None nsige. Umva, wimeranganye, nta kintu cyabaye, njye na Imana. None byagenze bite ko numvise ngo ariko Bugingo ni imbwa mbi? Tazakorofini ngo njye ngo ndi imbwa pe? Uri imbwa, uri imbwa pe, shaka twe twigendere. Mobali na nga. Se ndi imbwa ra? Kasongo, mbona wewe. Songa. Bakomeje kugumya mbwa, bagenda bambwira imbwa, mbere ku mugore imbwa, namwe niko mubibona ra? Jesus Christ of Nazareth.